Muhanga murakomeye. Yewe murimo no gukorera n'imbere y'abazirika. Ndavuga ibintu nka bitatu nihuta, sibyo? Umunsi dufite urugendo rurerure, twahagurutse i Kigali, turabanza abaho turabasuhuza, duca i Kamonyi barabasuhuza cyane, nabo dusanze bari muri Planete, bo barimo nabo bari kuganira ku bijyanye n'imihindagurikire y'ikirere. Tuvuye duteye ibiti, abo twari kumwe bose ngira ngo babiteye. Icyo nateye nakise Ejo Heza. Nasabye umwana w'umukobwa wari uhari witwa Kirabo ko azajya akinsurira, uko asohoka muri sortie agiye kurya irindazi nacyo akakijyanira amazi, kubera yuko twifuza yuko ejo heza hazaba heza kurusha uko twahasanze. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ndashaka umuntu uheruka gusezerana vuba. Hari umuntu uheruka gusezerana vuba? Urahari? Witwa nde wowe? Epifani. Wowe? Keza, Kezi. Nta muntu uri hano witwa Keza ariko? Okay, Keza nyina amajyambere, wenda turi bumusange mu Ruhango. Keza, ndashaka kubaza kubera icyo wasezeranye mu basikuti. Impamvu nabasezeranyemo? Kugira ngo ndusheho gukorera u Rwanda n'Imana yanjye. Kugira ngo urusheho gukorera u Rwanda n'Imana yawe. Gufasha bagenzi banjye muri byose. Ufasha bagenzi bawe muri byose. Ariko tubyumvikaneho, iyo tuvuze muri byose, utazafasha bagenzi bawe mu gutoroka ishuri, utazafasha bagenzi bawe mu kwiba amapera yo kwa padiri, utazafasha bagenzi bawe mu gukopera, uvuga ngo buriya ngo turabasikuti, ngo dufasha bagenzi bacu en toute circonstance. En toute circonstance ni izituma tugira isi nziza kurusha uko twayisanze. Aha, komeza. Nkagira ikinyabupfura. Ukagira ikinyabupfura. Kwihangana. Kwihangana. Nkagira isuku. Ukagira isuku ku mubiri. Mu magambo no mu bikorwa. Mu magambo no mu bikorwa. Ingingo ya karindwi y'itegeko ivuga ngo iki? Ya karindwi? Ya karindwi, umusikuti Ya munani? Abona mu bidukikije. Irya ni irya gatandatu. Okay, arakoze, arakoze. Zifene, nawe igira ikintu tubwira uretse ibyo yavuze, cyatumye uza mu basikuti. Okay, basikuti. Nimumusubize nabi turi buve hano. Ongera ubabaze numva. Okay, basikuti. Okay. Iyo none. Urakoze. Njyewe byatumye nza mu muryango wa sikuti byinshi cyane. Tubwiremo bitatu. Umwe mugenzi wanjye yabivuze. Icy'ingenzi kirimo ni ukugira ngo ibyo atavuze ugahita. Ibyo atavuze byonyine. Icya mbere, sikuti ifasha kwitwararika, kuko ahantu hose nzi ko ndi umusikuti mba ngomba kwitwararika. Urakoze cyane. Akoreka nkavugeho umusikuti uri hano. Nimurebe izi furari twambaye iyo twagiye mu mahugurwa. Ubushize Jovu yari ari muri Brezil, nari Madagascar, ba Yonasi bari mu bindi bihugu. Iyo ugeze ku kibuga cy'indege wambaye iyi furari, umusikuti wo muri Turukiya, umusikuti wo muri Amerika, umusikuti wo muri Afghanistan, umusikuti w'i Bugande, uwo muri Congo, uw'i Burundi, hatitaweho ubukene buri muri ibyo bihugu, hatitaweho intambara ziriyo, iyo akubonye ahita ubona asheshe urumeze. Ni ukuvuga ngo izi furari twambaye ziraduhuza hano muri Amerika, Oceania, harya Afurika, Uburayi hose. Iyo ukoze ikosa uri hano Kamonyi wambaye iyi furari, uba usebeje umusikuti uri muri Indoneziya, kuko iyo bigiye mu binyamakuru bavuga ngo abasikuti, ntabwo bavuga ngo abasikuti bo mu Rwanda. Aha, ako ni akambere, kwitwararika kubera ko wambaye ifurari. Icya kabiri? Icya kabiri ni ukubungabunga ibidukikije, kuko nzi ko biri mu nshingano z'umusikuti. Itegeko rya ingingo ya gatandatu iravuga ngo umusikuti abona mu biremwa by'Imana, ibidukikije, abona mu bidukikije, akarengera inyamaswa n'ibidukikije. Uyu munsi tutabaye tubungabunga ibidukikije, mu myaka 30 hano hashobora kuzaba hari ibisimba gusa, twe twarahavuye. Nta wundi mubumbe dufite, dufite uyu nguyu wonyine. Akanyuma? Icya nyuma, bituma nubaha abanduta bose ndetse n'abo nduta n'abo. Ubaha abakuruta mu muhe amashyi Epifani. Eyakizere eyakuyama. Beloved ladies and gentlemen, tumuhe amashyi. Nyuma witwa ndajyo, nyuma ya Kezia na Epifani, disikuru yanjye irarangiye. Mwumvise impamvu umuntu abyuka mu gitondo. Murebe bari abagabo bari hariya bose, uretse wenda Robert ukibirya wenyine, ukibyirira, uhereye kuri Samantha, Yonasi, Kanangira, Marcel, ukambuka wenda ukagera apfa, abasigaye mwese murabyirira. Uyu muma muri aha twese dufite ingo. Uyu munsi ni muri weekend, sibyo? Twakabaye turi kumwe n'abana, ariko turavuga ngo muri 2020, 2063 u Rwanda ruzaba rumeze gutya. Abajene nka Kezia na Epifani bazaba barimariye iki? Ese ibyo tubigisha uyu munsi hari ikintu bibamarira? Agira ngo dufatanye gusoma iriya nsanganyamatsiko y'iki cyumweru cy'ubusikuti. Ndabara gatatu, kabiri, rimwe, tugendere rimwe, buri wese abitekerezaho. Gatatu, kabiri, rimwe. Rubyiruko, haranira guhanga udushya, gutanga serivisi inoze, wubaka ejo hazaza. Slogan iragira iti: "Guhanga udushya ntabwo ari amahitamo, ni inshingano zacu." So ndangiza rero, niba uri umusikuti wa nyawe, turabafite basezeranye, bambara furari, bakajya bajya muri boum ku kigo. Bimeze gute? Bakajya muri boum kubera ko mu gihe cyacu umuntu wabyinaga wabaga ari mu basikuti, kuko nitwe twabaga, yabaga ari groupe iri shosho. Turangije sogonderi, kubera ko nta show bari bubone, nta boum yari ihari, bose baragenda. Uyu munsi niyo mpamvu abo twabanaga muri Saint George, ngewe n'uriya mugabo Marcel, twinjiyemo tungana na Epifani. Uyu munsi bamwe twashyizeho kugira ngo duhishe imvi, abandi bahishe impara. Mushaka ko abereka turacyarimo aha ngaha. Ni nka rumwe rwa NEC. Impamvu rero tukirimo ni ukugira ngo ibyo twebwe byatugezeho, ibyiza byatugezeho, namwe bibagereho, ariko nibibageraho ntimuzikunde namwe. Niyo mpamvu uyu mwaka twavuze ngo rubyiruko, hanga udushya. So, niba uri umusikuti wa nyawe, utarimo hano kubera yuko buri cyumweru abasikuti babona sortie yo kujya muri za piste n'ibiki byose, hari ikintu kimwe cyangwa bibiri wigiye mu basikuti, sibyo? Tangira iki cyumweru, utangire uku kwezi cyangwa uyu mwaka wibaza ngo: "Ibi bintu ni gute nabikoresha ku buryo bingirira akamaro, bikakagirira akamaro abo duturanye?" Ndabaha urugero. Ni bande hano bize gukora, kubaka uturima tw'igikoni, bazi gukora akarima k'igikoni? Aha, umwe, babiri, batatu, bane, batanu, batandatu, muri nk'umunani. Umaze gukora uturima tw'igikoni tungahe muri karitsiye? Dutatu, harimo n'ak'iwanyu. Abandi bantu babiri ubwo ni kwa marume no kwa nyogosenge. Ni abaturage mu amashyi n'umugabo. Ndashaka undi muntu waba warakoze ikintu yigiye mu busikuti kikagira akamaro umuryango we cyangwa abaturage. Aha niyo mpamvu iyi ngingo twayihisemo uyu mwaka. Ni umukoro mbahaye. Uzaba afite igitekerezo yamaze kugitesita, abona ari igitekerezo cyashyigikirwa, tuzahurire i Nyamata kuri closing, azane presentation y'igitekerezo cyangwa se aze atwereka igitekerezo. Hari badge zitandukanye z'abantu b'abanyabigwi mu basikuti, tuzazitangira zose i Nyamata. Abafite izindi bakoreye mbere nabo tuzahura hariya. Ariko nyuma y'amezi 6 ningaruka hano kubasura, bamfatira amavideo y'amasura y'abantu bose bari hano. Umuntu uzaba twarahuye hano, njye narinze mba mukuru ntarahura na commissaire général, none muhuye na commissaire général abahaye devoir à domicile, homework. Nzajya mbahamagara: "Epifani, zana hano ibyo twavuganye." Buri muntu uri hano arasabwa gushinga agashya kamwe, sinshaka tubiri. Wahanga agashya ko gukoropa wihuse, wahanga agashya ko guhanagura ibirahure mu buryo bwihuse, wahanga agashya ko gukora umuvugo. Ninde uzi gukoresha ChatGPT hano? Nta muntu uzi gukoresha AI? Ni bande bazi gukoresha AI hano? Tuzahurire i Nyamata. Ndashaka ko dukora projet ya AI mu busikuti. Muhange udushya muri AI, muhange udushya muri ICT, udushya mu buhinzi n'ibindi byose. Ubusikuti Imbere heza. Ubusikuti, rendez-vous ni hehe? Kuri tariki zingahe? Ndabakunda cyane. Ubuskuti.